Abaturage bagaragaza ko bafite ikibazo cyo kutabona amazi meza hafi yabo n'abo mu gace ka Kizuburoho mu kagari ka Rwanza mu murenge wa Save. Ngo uko kutabona amazi meza bibagiraho ingaruka zirimo no kuba hari abatabona uko banoza isuku nk'isoko y'ubuzima. Nkanjye ngiye mperuka kwiyuhagira murebe ukonsa. Yewe ndumva hashize nk'amezi n'umwaka ntoga. Nutwo mbonye kubera abana afite ndatubarekera bakatwoga uretse gukaraba mu maso. Ubu tuvoma hepfiri ariko bitugoye. Hari ubwo tuhasanga abantu benshi amazi tukarara. Bitubangamiye yuko dufite n'umwanda tutamesa tutoga kandi leta ari byo yatwemereye. None amazi ntayo dufite kuvoma mu kabande biratubangamira. Yari hari nyine tuvoma nta kibazo gihari. Hari umwaka ntushije tutavoma. Ubwo nyine biba biranga. Iyo batabiranga nase wende ko n'amazi ari aya leta nyine twishyura ngo uno mubyeyi we yavomeshaga uwo mureba. Ntiba barayikoresheje ngo nyine babigizemo umwete mu kena. Nkanjye ngiye mperuka kwiyuhagira murebe ukonsa. Ari uko ano mazi yabaga ariho. Yewe ndumva hashize nk'amezi n'umwaka ntoga. Nutwo mbonye kubera abana afite ndatubarekera bakatwoga uretse gukaraba mu maso. Ariko aya mazi rwose ntutugiriye neza nk'abayobozi cyangwa nk'abantu b'abanyamakuru. Ntatuvuganira amazi akatugeraho. Zabanje kujya zipfa noneho. Aho bigeze bakazikoresha ariko utwuma twazo dufungura ntabwo bamenye ukuntu badutwaye. Hashize igihe rwose ntihavuze nk'umwaka ushize tujya kuvoma mu kabande. Umubyeyi mu rugo nyine akaga twagize no kuba twarasubiye kwiriba. Ubuse nkanjye w'umukecuru kugira ngo njye mu kabande si mpava ahubwo ngiye kurwaye. Ijerekani se nayishobora ni ukujyana nk'akarindwi. Nk'ufite intege yavomye ijerekani ntabwo yakora isuku ihagije bitewe n'amazi make. Kurwa nyine umuntu yavuyeyo aremera kwihangana akapfa kwitera ku maguru. Ariko mugiye koga umubiri wose ntabwo mwabona uyu mukaraba. Nabyo byashoboka kuba n'umuntu yamara umwaka atoga kubera amazi abava kure. Ubu nkanjye kubera ko nta mwana afite mu rugo biranyobera nkarara n'ubusa. Ikibazo cy'abaturage bagorwa no kubona amazi meza hafi yabo, ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko butari bukizi gusa ngo kigiye gukurikiranwa. Habineza Jean Paul ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu. Ni amakuru mbaye noneho tugiye kuyakurikirana noneho tuyakore kuko hari uburyo agomba gukoramo. Ahubwo ugapfuye vuba ntabwo narinze ayo makuru nonora yampaye tugiye kumukurikirana. Nsabye ko mbaye amakuru baba bihanganye bitarenze iminsi itatu tuzaba twagikurikiranye amazi ibaye abonye nta kibazo. Kugeza muri mata y'umwaka wa 2022 imibare yagaragazaga ko abaturage bagerwaho n'amazi meza mu karere ka Gisagara yari ku kigero cya 68%. Ni mu gihe gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 yiteganya ko muri 2024 buri muturage azabagerwaho n'amazi meza 100%. Nkanjye ngiye mperuka kwiyuhagira murebe ukonsa. Yewe ndumva hashize nk'amezi n'umwaka ntoga. Nutwo mbonye kubera abana afite ndatubarekera bakatwoga uretse gukaraba mu maso. Ubu tuvoma hepfiri ariko bitugoye. Hari ubwo tuhasanga abantu benshi amazi tukarara. Bitubangamiye yuko dufite n'umwanda tutamesa tutoga kandi leta ari byo yatwemereye. None amazi ntayo dufite kuvoma mu kabande biratubangamira. Yari hari nyine tuvoma nta kibazo gihari. Hari umwaka ntushije tutavoma. Ubwo nyine biba biranga. Iyo batabiranga nase wende ko n'amazi ari aya leta nyine twishyura ngo uno mubyeyi we yavomeshaga uwo mureba. Ntiba barayikoresheje ngo nyine babigizemo umwete mu kena. Nkanjye ngiye mperuka kwiyuhagira murebe ukonsa. Ari uko ano mazi yabaga ariho. Yewe ndumva hashize nk'amezi n'umwaka ntoga. Nutwo mbonye kubera abana afite ndatubarekera bakatwoga uretse gukaraba mu maso. Ariko aya mazi rwose ntutugiriye neza nk'abayobozi cyangwa nk'abantu b'abanyamakuru. Ntatuvuganira amazi akatugeraho. Zabanje kujya zipfa noneho aho bigeze bakazikoresha ariko utwuma twazo dufungura ntabwo bamenye ukuntu badutwaye. Hashize igihe rwose ntihavuze nk'umwaka ushize tujya kuvoma mu kabande. Umubyeyi mu rugo nyine akaga twagize no kuba twarasubiye kwiriba. Ubuse nkanjye w'umukecuru kugira ngo njye mu kabande si mpava ahubwo ngiye kurwaye. Ijerekani se nayishobora ni ukujyana nk'akarindwi. Nk'ufite intege yavomye ijerekani ntabwo yakora isuku ihagije bitewe n'amazi make. Kurwa nyine umuntu yavuyeyo aremera kwihangana akapfa kwitera ku maguru. Ariko mugiye koga umubiri wose
ntabwo mwabona uyu mukara nabyo byashoboka kuba n'umuntu yamara umwaka atoga kubera amazi abava kure ubu nkanjye kubera ko nta mwana afite mu rugo biranyobera nkarara n'ubusa ikibazo cy'abaturage bakorwa no kubona amazi meza hafi yabo ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko butari bukizi gusa ngo kigiye gukurikiranwa Habineza Jean Paul ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu nakoze na makuru mpaye noneho tugiye kuyakurikirana noneho akore kuko hari uburyo agomba gukoramo ahubwo gapfuye vuba ntabwo narinze ayo makuru nonora yampaye tugiye kumukurikirana tajye kumba aya makuru baba bihanganye bitarenze iminsi itatu tuzaba twagikurikiranye amazi bayabonye nta kibazo kugeza muri mata uyu mwaka wa 2022 imibare yagaragazaga ko abaturage bagerwaho n'amazi meza mu karere ka Gisagara yari ku kigero cya 68% ni mu gihe gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 yiteganya ko muri 2024 buri muturage azabagerwaho n'amazi meza 100%. Nkanjye gemperuka kwiyuhagira murebe ukonse yewe ndumva hashize nk'amezi n'umwaka ntoga n'utwo mbonye kubera abana afite ndatubarekera bakatwoga uretse gukaraba mu maso ubu tuvoma hepfiri ariko bitugoye hari ubwo tuhasanga abantu benshi amazi tukarara bitubangamiye yuko dufite n'umwanda tutamesa tutoga kandi leta ari byo yatwemereye none amazi ntayo dufite kuvoma mu kabande biratubangamira yari hari nyine tuvoma nta kibazo gihari hari umwaka ntushije tutavoma ngo nyine biba birabiranganye yo tabiranga nase wende ko no amazi ari aya leta nyine twishyura ngo uno mubyari we yavomeshaga n'ibyo uwo mureba ntiba barayikoresheje ngo nyine babigize mu mwete mu kena nkanje gemperuka kwiyuhagira murebe ukonse ari uko ano mazi yabagariho yewe ndumva hashize nk'amezi n'umwaka ntoga n'utwo mbonye kubera abana afite ndatubarekera bakatwoga uretse gukaraba mu maso ariko aya mazi rwose ntutugiriye neza nk'abayobozi cyangwa nk'abantu b'abanyamakuru mwatuvuganira amazi akatugeraho zabanje kujya zipfa noneho aho bigeze bakazikoresha ariko utwuma twazo dufungura ntabwo bamenye ukuntu badutwaye hashize igihe rwose ntihavuze nk'umwaka ushize tujya kuvoma mu kabande umubyeyi mu rugo nyine akaga twagize no kuba twarasubiye kwiriwe ubuse nkanjye w'umukecuru kugira ngo njye mu kabande simpava ahubwo ngiye kurwaye ijerekani se nayishobora ni ukujyana nk'akarindwi nk'ufite intege yavomye ijerekani ntabwo yakora isuku ihagije bitewe n'amazi make kurwa nyine umuntu yavuyeyo aremera akihangana agapfa kwitera ku maguru ariko mugiye koga umubiri wose ntabwo mwabona uyu mukara nabyo byashoboka kuba n'umuntu yamara umwaka atoga kubera amazi abava kure ubu nkanjye kubera ko nta mwana afite mu rugo biranyobera nkarara n'ubusa ikibazo cy'abaturage bakorwa no kubona amazi meza hafi yabo ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko butari bukizi gusa ngo kigiye gukurikiranwa Habineza Jean Paul ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu nakoze na makuru mpaye noneho tugiye kuyakurikirana noneho akore kuko hari uburyo agomba gukoramo ahubwo gapfuye vuba ntabwo narinze ayo makuru nonora yampaye tugiye kumukurikirana tajye kumba aya makuru baba bihanganye bitarenze iminsi itatu tuzaba twagikurikiranye amazi bayabonye nta kibazo kugeza muri mata uyu mwaka wa 2022 imibare yagaragazaga ko abaturage bagerwaho n'amazi meza mu karere ka Gisagara yari ku kigero cya 68% ni mu gihe gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 yiteganya ko muri 2024 buri muturage azabagerwaho n'amazi meza 100%. Dufungura ntabwo bamenye ukuntu badutwaye hashize igihe rwose ntihavuze nk'umwaka ushize tujya kuvoma mu kabande umubyeyi mu rugo nyine akaga twagize no kuba twarasubiye kwiriwe ubuse nkanjye w'umukecuru kugira ngo njye mu kabande simpava ahubwo ngiye kurwaye ijerekani se nayishobora ni ukujyana nk'akarindwi nk'ufite intege yavomye ijerekani ntabwo yakora isuku ihagije bitewe n'amazi make kurwa nyine umuntu yavuyeyo aremera akihangana agapfa kwitera ku maguru ariko mugiye koga umubiri wose ntabwo mwabona uyu mukara nabyo byashoboka kuba n'umuntu yamara umwaka atoga kubera amazi abava kure ubu nkanjye kubera ko nta mwana afite mu rugo biranyobera nkarara n'ubusa ikibazo cy'abaturage bakorwa no kubona amazi meza hafi yabo ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara buvuga ko butari bukizi gusa ngo kigiye gukurikiranwa Habineza Jean Paul ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu nakoze na makuru mpaye noneho tugiye kuyakurikirana noneho akore kuko hari uburyo agomba gukoramo ahubwo gapfuye vuba ntabwo narinze ayo makuru nonora yampa
yampaye tugiye kumukurikirana. Tadi kumbaye amakuru baba bihanganye bitarenze iminsi itatu tuzaba twagikurikiranye amazi bayabonye nta kibazo. Kugeza muri mato y'umwaka wa 2022, imibare yagaragazaga ko abaturage bagerwaho n'amazi meza mu karere ka Gisagara yari ku kigero cya 68%. Ni mu gihe gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 yiteganya ko muri 2024 buri muturage azabagerwaho n'amazi meza 100%. Uwimpuhwe Dieudonné, Yongwe TV mu karere ka Gisagara.